akagukubita yaho kunkubita gusa. Uyu ni umwe mu bagabo uvuga ko ahohoterwa n'umugore we, kuko inshuro nyinshi umugore we ataha yasinze bakarwana, hakaba ubwo amukubita. Biterwa n'inzoga kwa kwavuye mu kabari kwembara aba yabonanye n'abandi bagabo nawe urabyumva. Ubwo nukoza nyine akaza antuka nkamureka, namujyanye mu manza byaranze ndarekera. Tumanye imyaka cumi n'itatu ariko turwanya igihe kinini. Akagukubita yaho kunkubita gusa. Hari igihe twigeze kurwana rimwe, hari nabwo umuyobozi w'umudugudu yaje kudukiza aratwunga, ariko mbona biranze. Bamwe mu baturage bemeza ko hari abagore bakubita abagabo babo, ariko bikaba bigoye ko bene uwo mugabo yavuga ihohoterwa ahura naryo. Ntabwo rero ko washwara n'umugore ngo abe yagusekuza nk'igikuta cy'inzu uhita utabaza, ariko umugore uri mukubise urushyi arataba ahita yihutira kuvuza induru, ariko buravuga uti reka turebe ko bya wenda ejo bitazongera. Umugabo ashobora kuduka ahita ku kiraka, umugore yahura n'ibishuko byo hanze ajya mu kabari akajya kunywa inzoga, umugabo yaza bakafatana bakaba barwana akaba bayamukubita, umugabo akabirenganiramo. Umuyobozi mukuru wungirije mu rwego rw'igihugu rushinzwe iyubahirizwa ry'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'abagabo n'abagore jemo Mukandasira Karitas na Sirasinga Yaboshya ushinzwe porogaramu mu muryango uharanira kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina abagabo n'abahungu babigizemo uruhare rwa mureke, bemeza ko iki ari ikibazo gikomereye umuryango kandi kigomba guhagurukirwa. Abagabo ntabwo bakunda kubivuga, barahohoterwa bakabiheza mu mitima yabo, kwanga kwitesha agaciro mu muryango